Inyana z'imbwa zirara mu nzu y'umuntu yavunikiye. Ubu ukwezi kwishyizemo kwa kabiri bitaranyishyura, amezi abaye 10 ibyana byose bitaranyishyura. Ngewe umuntu azarubaka inzu, yubaka inzu, nangiza kubaka ibindi bize bijyanamo, bishinyarare, bipfe nabi, bikaranga amabyi gabyo, birangiza bijye mu nzu. Itafari ryaramushimiye ryagize ite murakunekwa. Abaha mwaramutse, mwaramutse. Niko amezi gabaye angahe utanyishyura? Amezi nyine. Amezi nashize muri shimi, ngira muri jogarafi, imibare iragenda ifata muri mikorosikopi, yinjiramo indani, igeze no mu nzu aho hafi ya he. None burya utaranyishyura, ishyura, ishyura ku manyu. Rwose bosi, nawe ujya ureba. Ishyura. Nk'ubu ureba. Kweli cyabuze ni ukwirirwa buhenye mu nzu z'umuntu gusa butari kwishyura. Nundi ukenda kwishyura gato, amezi angahe nda kwishyura? Angahe? Nundi uke. Angahe? Ntukiri iwanjye. Nundi ukiri iwanjye. Angahe? Nyine ni amezi nduze. Izi nyashwo ubona gusa bitari kwishyura. Umuntu yarapfunetse uri kubaka inzu, agwa apfa nabi. Wewe urayemo inshuro zingahe? Ibiri, itatu, ine, itanu, itandatu, mutarishyura ngo nye. Umuntu azaba apfu beza. Ariko nawe Umuntu azaba apfu beza. Kubireka amafaranga. Undi cyo ndavana ukuntu. Umusatsi gwa 18 gwarapfutse gurashira hejuru. Kubaza amafaranga wowe harawe aruze bayahiga. Harawe yahinze ubundi. Bagahingaga. Ariko ubundi ufite imbunda. Nose bagahingaga muri ayo mapantaro gawe, ndi kubona uja bakambije imbanga boshya imitsi yareze wogira ngo uri. Ayo mapantaro se. Ago nyishyure, nyishyure mve hano. Nyine bosi. Nyishyure mve hano utandera umwaka. Nyine twakumvikanye iby'amafaranga byo tukagira. Reka amafaranga nabaye ikibazo. Ajya bingahera. Ibihumbi bingahe? Ndari 30,000 busi, 30 bimaze gushikamo amezi gamaze kuhiruka. Ariko bosi, amafaranga nayakura. Reka twumvikane, sibyo? Mba ngiye kuvuga igitutsi kibi, ariko nundi nanakivuga. Reka twumvikane. Wajya gupfunda imitwe mu majipo ga mugore wawe, wayipfunda he mu musarani? Icyomba nuko winjira muri iyo nzu yanjye iyo naruhiye ukanzanamo amafaranga. Nyine basi twumvikane. Eh? Reka twumvikane nyine. Ngiye gushaka 3000 wongereho zeru ya 30. Nyenyenyeshko gira akantu k'akaranzo sava, zana, zana amafaranga ganjye ayibaho. Ubundi cyasubiraga ni kiyo. Ayiwa data, wamenye uwo mukecuru amenye inyangarisha harimo n'ibinure, amenyeho inyangari we mumubene y'ibipfubezi sha we. Barabibwa bamenyeho imikorojyo yabyo kugiziza amafaranga ganjye. Izi nzu mana, umuntu azarubaka inzu ibyirangiza mumene sha ibintu byinshi mana yanjye we. Zizi nyana z'imbwa zinywaga amati ya gaze, zinywaga ibicyogororo, zinywaga iki? Yawe we, yawe data we, mana ihoraho rwose, mana nukuri icyo kibanda ubutaha n'ingaruka nzagisenya, nzagihirika. Urumva ujyanamo sha, uhenemo, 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 ariko ibyo mvuze icyo kibanda niza nzagihirika. Mana yanjye we. Niba byari biri mu mikutano ziranuka, urakingoze sha, urakingoze, nanjye nzazinyara nzihunike icyumweru, uzahita unyoka.